Kuri kuza gutyo mwa. Aha uraho. Uraziruka noneho ibyo wigize. Inginde rukase. Inginde rukase. Uraziruka. Uraziruka. Ingishi. Uraziruka. Uraziruka. Nakubwiye ngo uraziruka. Ingi nyine. Nikuwe mugurira inzoga ngo ntubibwire umugore nurangiza ugenda bivuge. Reka da uriya nukucabizi. Uko byari yamanukaga. Nagara amagambo naragamanukaga. Nija. Hanyuma se ko wagiye ukabivuga uzi ko ntabizi? Nabibwiye nde? Wabibwiye nde? Waragiye ubikubita umugore wa Ivan. Umugore wa Ivan nawe urabizi abagore nta mabanga bagira. Arangije ahita agenda abibwira umugore wanjye. Turara turwana. Buriya nukutabizi. Nagezeyo uriya mugore wa Ivan urumva barambwiye ngo buriya rero ngo nubwo wa Ivan adahari ngo nikundiraga ngo Samusoni. Ayo nta munyanga uri kunzanaho muze. Unyitondera ahubwo. Buriya umugore wa Ivan aragukundaga cyane. Neza. Nta nubwo natuma unywera itabi. Nakubwiye inzoga yanjye ndayikurutsa. Ashobora agacupa kamwe nkanguriye koko. Agacupa kamwe se ntago karimo amafaranga. Ucupa rimwe nibyo utangiye kuncira urupfu. Nese wagiye kurinywa twavuganye ngo iki? Ndikeze nkubarira ibintu bari abagore bawe baririye hano mu rugo iwanjye. Ibiki? Cyangwa se uncambwire nge mbashorere mbasha ni wawe. Dore n'ubu waroroje sinzi bagiye. Ariko se reka nkubwire niba wemeranyije n'umuntu ikintu ukavuga ati ibintu ntabwo ndabivuga. Genda ungurire agacupa ntabwo ndabivuga. Warangiza ukabivuga. Urumva udahemukiye umuntu. Ndakarisha ubugari voka nta kintu nigeze mvuga. Singa ahantu undi. Ubu se iki gishundu umugore yaneye usibye ko maze kwivuza. Wowe urakizi? Ushobora umugore ufatana byaraga wazamwirukanye agutera ibishundu ngane. Ibyo kuba atabyara ntago ari byo turiho. Uranyishyura inzoga yanjye. Akuje nkwishyura iki? Mpa 900 yanjye gira vuba. Ntabwo nabahaye 500 yo guhaha. Ese ko yatanze mu rugo rwawe wayatanze mu rugo rwanjye? Mwaje kugira ngo ntabwo ndi so wanyu mwa. So wabo wande? Yabo nari nzi ko uri so wacu ntabwo iriya nzoga mba narayikuguriye. Nubwo ndumva uri kuvuga biri kumvikana kanigendere. Ujya he? Ujya he? Ndagukubita wicara ku nyongo bikiri wanjye. Ni wawe se? Aha ni wawe. Ni wawe. Aha ni wawe. Aha ni wawe. Mva nyine nkubwire, mva nkubwire. Ariko se ucanca umuci w'ikibuno. Ariko ucanca umuci w'ikibuno. Ayiwe! Ndaturage baragubanda barera. Ndagukubita. Mva nkubwire. Ndagukubita. None se uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? Umva ariko nkubwire. Uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? Umva se. Umva nkubwire. Ngambwira. Fashe. Reka nkubwire rero mwana. Reka nkubwire. Sibyo? Ngaho mbwira. Rero mbwira se kutavuga vuba vuba ngo ndihire inzoga. Indi. Weho. Indi. Weho. Indi. Ariko kugira ngo njyewe ntabwo manjuka kunkubitira iwanjye ku nzoga yanjye utangiye no kunkubita. Ako se ku nzoga yanjye koko utangiye no kunkubita. We. Mumenye. Mbabarira. Kumame. We. Ako se muze ku nzoga yanjye koko utangiye shiriwe. Uri kunsurira we. Uje kugira ngo njyewe aha ubu nanjye nakuzuye sha. Ubu nanjye nakuzuye. Ndemera kuyiriha. Urayiriha? Ntabwo nzongera kumena ibanga. Zana amafaranga yayo. Ntabwo nzongera kumena ibanga. Zana amafaranga yayo. Ntabwo nzongera kumena ibanga. Ukuri. Ubundi se warimenye wari cyangwa nanjye mena aka gacuma nkuko wamenye ibanga. We reka twumvikane. Kumvikane iki? Kumvikane. Ariko njye nawe harimo ubwumvikane mwa. Kumvikane iki? Bari abagore bawe. Kumvikane. Bari abagore bawe reka bagume iwanjye. Oya, ubundi se nta wabo bagira. Nuje ubundi nta wabo bagira. Kuko abantu babiri uri muryango wose. Siko njye nagize ngo bari abavandimwe bawe bavukana nda kiriya gisaza nacyo ntago ari se wabo. Urabona byose atari kimwe se byose si kimwe. Ntiwabibonye ko byose ari kimwe. Ese ko nshimya mugani nari ndi case yanjye wowe byari byagenze gute man? Nta mwana byihorere buriya. Nagiyeho numve ngo mukushiki wanjye yashakiye kuri muryango. Urumva neza? Yego. Noneho ngewe ngezeyo uriya musaza nyine wumvije ko ndi gushwana nawe. Narabibonye. Ashaka nyine kumpisha ko atariho ari gusa mwana. Menye ko hari nana hamuvana. Ese uriya musaza niwe umutunze ntabwo ndi gusobanukirwa neza cyangwa ninuze n'uriya Samusoni niwe umutunze. Wasanga ari kiriya gisaza. Ari muri rwa rugo. Njye mbizi neza arahari. Njye amakuru ndayafite ko ahari. Ntuzi ubwo wowe bakubwiye se ko ari uriya musaza wamushatse cyangwa ni umuhungu wamushatse? Ni ukuba hari gusa ibyo biraho. Yewe barambwiye ati niba ari igisore niba ari igisaza ngo cyambara ingofero, kandi byose babonye ko byambara ingofero. Nababonye sisi. Ubwo rero njye sinasobanukiwe uwo ari we. Kandi n'ikindi cyananteye n'ubwoba ni uko bampishe ko ahari, nibwo bwoba njye naje kugira njyewe. Gusa nyine njyewe yari yambwiye ko ngo uyu munsi ngo njya kumureba ngo akanyereka ahantu ari, nubwo gusa mubuze atamunyeretse waba ureba. Genda nawe bagukoreye nk'ibyo bankoreye, utambwira ko nawe bagukubise. Kunkubita gusa. Ako se mwana, ngira ngo rura rwo hari rucumbikira ibirara ntabwo ari gusa. Ibirara nabo ubwabo ni ibirara. Njyewe ukuntu byagenze bari abasore bombi ko babona babiri, hari undi musore ntabwo nkunze kumubona sinzanegeye ntabwo namenye ibyo simbizi. Uri usigaye ngo ni Samsoni nawe nyine, bose numvice ngo barashatse bombi uko ari babiri nyine. Nari nabahaye akazi nibwo nari nkigera inaha, ntabwo nari namenye ibyo ari byo kuko nari maze gushinga irembo. Bahereza akazi bombi ari babiri kuko ngiye nari mfite izindi business ku ruhande, nari nzi ngo nsize abantu bazima mu kazi ari umuntu bandangiye. Arubonye abo wizera nyabasore, ndagenda ndababwira mbashyira mu kazi, yewe bakajya bambwira akazi karagenda gutya na gutya karagenda. Nuko kera kabaye nje nsanga hari mundi ntazi se byagenze gute, bati nyine nuko byagenze uko ubibona niko byagenze, barantwishikuriza. Ubwo nyine baba bari ibyanjye n'ibyangombwa byanjye by'inuze by'inzu byose nari narabibuze. Ubwo rero yaba izo mashini baragurikije, yaba iki kintu nasigaranye n'inzu yonyine byonyine gusa. Ni ukuvuga ngo rero wagize n'ishaba, iyo nzu baranayisiga nayo, wagize ishaba rwose. Nazo ziba barayigurishije noze bagire ubwo banajye no kubinyuba, ahubwo nge nze no kubabaza bagereka no kunkubita. Yewe nakubwiye ngo barankubise, urumva neza dore aha ngaha uzi imigeri bankubise. Niyo mpamvu mbona byagenze ukundi kose. Kiriya gisaza urakireba kuri ukagira ngo gifite imbaraga, cyankubise umugeri wa hano. Na buriya buguruguru bumeze nk'inkura. Nimbura uriya mushiki wanjye nzabuvuna, ko nzabuvunara, ko nzabuvuna. Gusa nyine yambwiye ngo uyu munsi ngiyeyo, ubu ngiye kureba ndebe niba mushiki wanjye aramunyereka tu. Ubu niho ugiye? Ubu niho ngiye. Ke nareba nyine gerayo tu. Hagati aho nitwa Bosco, wowe bakwita ndese? Banyita Saso nyine tu. Saso? Gusetse se? Ntabwo ari ziriya barya, ni Saso, ni Saso izina Saso. Nabyumvishe nta kibazo. Niko bimeze. Mbo ntacyo n'ubundi ntacyo ngiye n'ubundi ngiye gukora mu rugo, reka tujyaneyo turebe ibyo ari byo nyine. Tugende. Turabaha abanyinara. Uze ntabwo ncika. Ntabwo ncika. Wahagaze ku neza, wahagaze ku neza. Nemeye. Wemeye. Iwa. Akuse zirangegera zuzo ukuntu zigiye gutuma natakwikubitira. Akuse bundi tureke muri ibyo. Uri ubusha. Akuse ndi kugora ubusa, wewe nkugurire icupa nurangiza ugenda ubivuge. Nuse nimba uriya mugore wa Ivan atagira ibanga. Nose urumva atari we utagira ibanga cyane wewe. Nani nibyo nakubwiraga. Reba ngije njererere. Ameze ubundi mwebwe muba mushaka iki mu rugo rw'abantu? Muri guhora muzerera mu ngo z'abantu muri gushaka iki? Se mwana nta gihe mwari mwabaza n'ikibanje kizanye umuntu, ntako banza gusuza umuntu, ariko muraho neza. Njyewe sinasuhuza izi nzererezi arizo. Ujya hora ikintu cyaba kibazanye atarama. Sebase niba umuntu baje mu mahoro mw'abantu. Akuse murasanga abantu mu ngo z'abantu mukabita inzererezi. Ako sasa sibyo nakubwiraga. Sha mwana, uyu muryango warana niba waravumwe, niba byaragenze, ariko njyewe Wowe utangiye kuba umuryango wavumwe narakubwiye ngo uzajye gukoreka mushiga yashakiye. Yego rasi ikigo ry'isi iki ngiki ni igicucu. Wa musese si wageze nabi. Nushingerereza iyo y'imbwa mbi Nzererezi zego nzererezi nawe uri nzererezi ariko ko nabaretse mukandira amafaranga ubundi iki ni Ese nimba warakoresheje kumara umurekeje mugenzi wawe wamukemura ikibazo cye n'ubundi wanga kuba imbwa ukabikirura yabaye ikirura neza neza byarangiye. Muzerere nangere. Ahaha umva rebe nga noneho mwongere mugerageze si ibyo mwigize. Amubwire mwongere mugerageze ibyo mwirirwa. Hago nuko rero uri wanjye ndanayumura wangegera we. Urumva hano uri wanjye njye wa muhungane. Ariko banyerekeresha banyerekeje ibyo bamwereka witonde muze wirutse garukunyize muze garukunyize ibintu mwirirwa murabizi muzajya mwikwa mwabura abantu garukunyize umunyereka numunyereka mushiki wanjye mushiki wanjye naramuriye genda ucire igiti hararagura nze nkwe mushiki wanjye bamunyereka cyane ntabwo uzi wa mugabo waretse kumora ubusa mushiki wanjye yego sha yego sha yego wagifashe yanga nawe mbwire twazanyera waruje ngo watubasha cha ibintu mwirirwamo narabimenye. Samsona giye ase ubundi umunsi wageze ari hehe? Samsona giye uramunyereka cyane ntawe unyereka. Samsona nyina giye uramunyereka cyane ntawe unyereka. Nyikandagire nyimene ngiye ubibone nyimene oya ndamukwereka kwanze nkwereka ukora iki mushiki wawe ushaka uramunyereka mushiki wawe ushaka se uramunyereka ariko tumvika uramunyereka Samsoni we Samsoni uramunyereka cyangwa uramunyereka uramunyereka hano uri kwa muzeka sisi shabona kugonda wamaze ngo njyana ngivuze aha niki rwose mva rwose nyigufatira neme wemeye uri muremere nyine Samsoni umukobwa wazongere mujya muzira ubutubuze kanyu wamukora umukobwa wamwereka oya zani yo nkoni yacu abariyo nyikubita muze ndakudiha Samsoni rakura Samsoni rakura kera kubarekura bakwice ibintu mwankoreye urabyibagiwe rakura bene wanyu mureka tubwire mushiki mushiki wawe urumva mushiki wawe imvuga ni kukumva yanda yajiwanyu urumva karaharane ni wowe ngo nini nyere ngo nini indaya ni ibiki indaya ni imashini zawe ziri mu rugo ko mwambwiye ko mwaziriye ko mwambwiye ko mwaziriye ni ukubesha nuko utarakubitwa uravuga aho nakubishwe ziri ibande munsi y'ibirenge ndagatora mama nakubishwe vuga gira vuba murandika njya murandika bazi umene rwo nafite mu kanwa rumene rwo rukandagira iyo makaro yawe njya murandika njyewe njya murandika nawe turi nanjye ndahari nawe turi ndakuriha n'ubu uri mu bitaro nibwo mushiki wawe ari mu rugo ari mu rugo igihe ujye kumunyereka gira vuba mwirirwa muzengereza abantu twarabazi buri munsi uzajya urakubitwa nubahaga abasaza ariko wowe nakubaha urumva neza urumva cyangwa ibikari bose tubikunigisha tukwereka nyine iki ushaka kwiruka tugende mu kwereke indese ubu se ko twagiye tuvuga ngo ugiye kuma amafaranga wagiye kuyanyimeka ntabwo ese kigiye aka kanya ariko rero nawe nakwitwaje nk'intwari none se nyine kuri none se ntabwo tugendanye nose gucita ati bakirenge shama ubanza acigiye noneho umuntu azamenya arabikura hehe ko umuntu atazongera no kubisanga aha se mwana numva nshaka no kujya kunyara nyine kanjye kunyara hano hirya hari toilette nareba nyine genda ubwo uraza kunsanga aha ngaha uranganze mwa wageze mu musarani gute mwa waje muri toilette wagiye kwihisha hawe ntabwo mpamvu none jya kwihisha hawe.